Mwaramutse, mumeze neza. Tugiye kubagezaho ikiganiro mu mbaraga mu gusenga. Imbaraga mu gusenga. Mu gusenga imbaraga zibamo mu mbaraga zo kwizera umwami wanyu, umwami ubakwiriye, umwami ubakunda. Imbaraga zo gusenga rero. Abantu benshi muri iyi minsi bacitse imbaraga mu gusenga. Bibereye mu byaha, bibereye mu makosa, bibereye mu bindi bidafite agaciro, aho kwizera ko hari ugusenga no kwizera umwami wanyu ubakwiriye muri iyi minsi. Twabwiwe kenshi ko hari ibyiringiro, ariko iyo tuvuga imbaraga mu gusenga, abantu benshi ntago bizera umwami Kristo, umwami w'abami, umwami wapfiriye ku musaraba i Golgota, akazuka, akongera akabaho, na n'uyu munsi akaba ariho. Ndababwira ngo nimutagira kwizera ngo mugaruke mu gusenga, nta minsi musigaje mwese. Nabwiwe kenshi ko nimugira ibyiringiro, mukagira kwizera, mugasenga mushizeho umwete, mugasubira mu nsengero, mugahamagara umwami wanyu mwizera, atari ibigirwamana, atari imbaraga. Yesu we, ndabizi neza yuko hari imbaraga. Hirya y'imbaraga z'abantu hari imbaraga zikiza. Hirya y'imbaraga z'abavuga hari imbaraga z'ibyiringiro. Ariko iyo tuvuga imbaraga mu gusenga, abantu benshi bacitse intege. Ntago bakijya mu gusenga, ntibakegera inshuti n'abavandimwe ngo babasure, baganira ibiganiro wenda bifite indangagaciro, ariko benshi bagenda bajya hirya yo gusenga. Yesu umwami wanyu yabarinde. N'umwe gusa, ni yaremye ijuru n'isi, kandi ni nayo ikizana n'uyu munsi. Mugire ibyiringiro, mugire imbaraga, kandi musenge mushizeho umwete, kuko iminsi turimo ni iminsi mibi, ni iminsi idahesheje icyubahiro umwami wanyu. Muyibereye mu by'iyi si gusa, ntimwumva. Narababwiye ngo mukizwe, mukire, muhinduke, mufashanye, ariko mwanze gufashanya. Yesu we, warabikoze kandi na n'uyu munsi uracyabikora. Imirimo n'ibitangaza ukora irahambaye kandi ihesheje imbabazi n'imbaraga ku buzima bwa buri wese. Iyo tuvuga gusenga, abantu benshi bigira mu byaha. Benshi bibereye mu byaha, benshi bibereye mu byaha. Ntago abantu bagikundana, ahubwo uyu munsi isi n'abayuzuye barimo barabiba urwango mu kiremwa muntu. Tubwirwa kenshi kureka ibyaha, ariko mwese mwayobotse inzira y'ikuzimu, ntimucyumva, ntimucyumvira. Imitima yanyu yose yuzuyemo ubugome, ndetse muragambanirana. Nta n'umwe ushobora kumva ukuri. Hari imbabazi n'imbaraga zibabohora, zibakura mu byaha. Iyo muri aho murimo muricana hirya no hino mu isi, na n'uyu munsi ndabwira buri wese kugira ngo yumve kandi yumvire. Ndabwira buri wese kugira ngo asobanukirwe imbaraga zo gusenga. Gusenga ni kwizera umwami wawe ko yakubambiwe, kandi umwami wawe si ikigirwamana. Umwami wawe si abarozi, si abapfumu, si abakonikoni. Umwami wawe ni umwami utuye muri wowe ubwawe. Wowe mbwira aho uri, unyumva, untega amatwi kandi unteze amatwi. Mugire kwizera kandi mugire ibyiringiro, mugire imbabazi n'imbaraga, kandi mubabarirane, mukundane.
kuko iyi minsi turimo ni iminsi igoranye, ni iminsi buri wese yikunda aho gukunda mugenzi we. Nta muntu ukireba neza mugenzi wundi. Rero imbaraga zo gusenga ni ukwizera umuvandimwe wawe, ugasenga unareba inshuti yawe, ukavuga uti iyi ni inshuti yanjye, n'uyu ni umuvandimwe wanjye, n'uyu ni umuvandimwe wanjye, mukagirana ubusabane mu nsengero, mugafashanya, abakene bagafashanya, abakire nabo bagasanga abo bafasha mu buryo bw'umucyo, kandi mu buryo bw'umwuka, kandi mu buryo bw'ibyiringiro, kandi mu buryo bw'imbabazi n'imbaraga. Nanze kumvana n'uyu munsi ndacyababwira ngo mugaruke mu rukundo, kandi mugaruke mu byiringiro, kandi buri wese akunde mugenzi we nk'uko yikunda, kuko nukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, kuko inshuti yawe, mugenzi wawe ukuri imbere, niwe muvandimwe wawe, niwe nshuti yawe. Inshuti ni uwo ureba, kandi inshuti ni uwo ugufasha, inshuti ni uwo ukurwanirira, inshuti ni uwo ukubereraho, inshuti ni uwo ugufasha. Inshuti nizo mbaraga zo gusenga. Turacyafite gukiza benshi, kandi imbabazi ziracyariho, kandi urukundo ruracyariho, kandi uwizera wese ntabwo azigera akorwa n'isoni, kuko imbabazi n'imbaraga n'urukundo n'ibyishimo byose biri kuri twe none n'iteka ryose. Mugire kwizera kandi mugire ibyiringiro mu mbaraga zo gusenga. Ndabifuriza gusenga no kubana neza mu mahoro, kuko nibwo muzabona neza umucyo n'ibyiringiro mu maso y'abahamagariye kunyizerera. Murakoze. Yesu abaha umugisha.